Umukobwa wamenye Kristo hari ukuntu agenda, umukobwa wakenyeye akanitera, agira imvugo, hari ukuntu ananavuga, ushobora kumuvuga tuvuga turiya muntu yamenye Imana. Umusore wamenye Imana nawe hari ukuntu amera, umubyeyi wamenye Imana hari ukuntu agenda. Mureke tugende nk'abantu bamenye Kristo, twe kugenda nk'abantu b'ibicucu cyangwa b'ibigoryi cyangwa batazi iyo bava n'iyo bajya. Biragoye kuba waba utazi iyo uva, utazi iyo uva ntabwo wamenya n'iyo uri kujya. Banza umenye ahantu uri kuva. Uri kuva mu isi y'umwijima, uri gusatira isi y'umwuka wera, uri kuva mu isi mbi uri kujya mu ijuru, uri kujya mu yindi si y'izindi mbaraga z'Imana. Mureke twake Imana imbaraga, dukomere muri bino bihe nubwo bitoroshye, dusabe Imana imbaraga, Imana iduhe imbaraga. Umuririmbyi wuzuye umwuka wera aravuga ngo